Gusama se. Mbabarira. We nzakwica banjyane. None se rero. Kore. Tekeye kuri gaze mpene bunke. Warambwiye uti nzazaza biteke kuri gaze hano. Kandi wambwiye nteke igitoki. Ese nabirya cyaraje ngo kijye kireka kubera yo nta biryo waraje ngo nguteme wowe ugatemerwe ibintu zawe. Umunsi urashaka kurya nyirakamanzi nirire ngewe ibikonje nta kintu bimbaho. None nakubwiye nimugoroba. Ariko nawe urasekeje pe. Ese ahubwo ndaza kukuvugisha. Ntugiye ngo wari uri kuvuga iki? Wambaye neza, uri mwiza kabisa. Uri mwiza kabisa, unambaye neza. Ibintu uzajya uvuga, ibyo uvuga washyizeho iki? Ibintu uzajya uvuga utarengereye. Ariko buriya navuze yuko ariko nta kibazo. Uvuga make kandi ujye uvuga ibikureba. Kuba nambaye neza se bikureba iki? Nta kibazo kabisa, buriya ntabwo. Yangirwa mugabo se ngo bimeze bitakazi yagakoze. Yagakoze neza. Atetse ubu ngubu ari atetse iki? Igitoki. Igitoki. Aho kari akantu mbona zakabwirengeze. Bari guteka iki? Kiri guhaha kuri butike, aha igitoki. Murakirya se? Nze njye kukwereka. Ese mabuja. Nako injira mu nzu njyana ugasaka mu nzu. Ajya kubona uriya mushende. Niho gusa none kwirebera kandi gakure. Kore. Tekeye kuri gaze mpene bunke. Shaka kundi tu. Shakiye. Reka si igitoki se wambwiye turi buteke. Aya masafuriya ugarasa. Ese amasafuriya. Mbabarira. We nzakwica wanjyane. None se rero. Rero ujye isafuriya ikagusobanurira. Ibi ni ibiryo ucanye aha ngaha. Wese ko wambwira uzazitekera kuri gaze. Warambwiye uti nzazaza biteke kuri gaze hano. Kandi wambwiye nteke igitoki. None kuba natetse ku nkwi. None wumvaga ndatekera. Rero mwiyama ujye uzifata ujye kuzicanira hariya hanze y'urugo. Uranyumva? Nta nkimba baraka. None nzaza ntekera. Warakiyemeje ugomba kujya ugakoza. Ibi bituma mu gihe ngo. None ubu basi nanjye uzanshyire kuri gaze. Gaze se urabona usa nka gaze wowe. Akiriya gaze ntari ngiye wayifu. Ya gaze nyinyi. Mbare rimwe kabiri gatatu ntabona izo nka aho ngaho. Gira vuba vuba. Ateka duteke. Ubu iyo nza nifite nk'umushyitsi. Agatumbukira kuri iyo myotsi yawe. Bisi kwa buzima iki ngiki kuri gaze. Zimya vuba vuba. Nukenera kurya ubikata ujya kubicanira. Kubera nta mushyitsi uzanye bikabasi. Nakubwiye ngo zimya zimya vuba. Sinongera kubona bitwa. Terura n'izo ngirwa nkono zawe zijyana ushake zijyana. We nzakwice bajyana. Byihorere. Genda tuvana amagambo yawe ngaho. Ziba. Nongere nsange dushe isa nk'uko ejo nayisize uraho. Ese ko nayikoze mu gitondo. Nayikoze bya bindi ugenda ukanyurishwaho ngo ni uko ntahari. Nyisange isa nk'uko ejo nayisize uraho. Muri teremusi harimo icyayi. Nzanira vuba muri salo. Gukora nanjye niko ari kurengera umwana wanjye atazicwa n'agahinda bizamugaruka. Gusa uwo yaraye hehe? Amasaha n'amasaha arasuhuka. Ingaruka hari umusozi ibi ngibi nkoresha. Tuwe nyumva icyayi nakutumye kiri kandi ngo wowe kiriho icyayi. Mbese icyayi muzi ko turi mwese banze ku isonga tugiye gushize hamwe. Yewe nyayo gishyiraho none nakurikira. Mbese ko nta sukari. Nta sukari se amafaranga yose nisigaye yakoresha. Yahise kuko nayahaya ubu butoki bwawe se wabuguze icyo ukora he? Mbese ntabwo yahura mukuru. Kirira kano gati baranijoro. Ubundi kuwaraye. Aye, mbese birakureba. Aye, mbese birakureba. Umugore. Undi iki? Ubundi nuko nta kazi mfite, ubwo nta kazi mfite njyewe. Ntukaze kurenganira nanjye narakwiyamye. Ako ntaringana ntabwo uri umugore. Hariya hari. Ese ntabwo ari ibyo wakunda. Iryo jambo ntuzongera kurisubira. Ntunza kureka wenyine. Ntabwo urambona. Ndakubwiye ngo manuka wicare hariya. Kuba ufite akazi ntabwo mpicara. Kuba ufite akazi ntabwo mfite ntabwo ari kwansuzugura. Turapfa ubusa. Umva reka nkubwire. Utangiye kunsubiza ninde wakugiye mu matwi? Ninde wakuduhere mu matwi? Nubwo uhaha ufite akazi ariko hano ni iwanjye. Nyibawe. Uru rugo se n'urwawe. Rwaba ari urwawe ntabwo wawutekera. Sinakubwira ngo uzimye biriya bintu. Ntabwo ariko nakubwiye. Ako si ubundi ndi umukozi hano cyangwa umugabo. Utaba umukozi se ubona uri igiki? Nta mugabo mu rugo. None se uriya mukozi Siko na Kadogo akurusha ubugabo wowe imbere yawe. Basi uzamwirukane noneho kose. Mwirukana se mwirukane agomba kuba aha ngaha kandi nzibeshye nsanga afite itorosho hano. Nkwereke. Hari igihe nawe akazi kazahagarara nkakabona. Akazi kazahagarara ni wese ukoresha. Ni wowe ukoresha ra? Iminsi yawe kuyibarira ku ntoki. Iminsi? Iminsi yawe kuyibarira ku ntoki. Imeze ite se? Muzayimenya iminsi nigera nyine icyo gihe nikigera uzamenya. Ntabwo mba nifuza kukureba. Kukibagisa. Ubu urambarira iminsi njyewe. Uramukagasi gusa niba wabuze byose. Ubundi ubu ngubu nakujyaga inyuma nshaka iki? Cyakora sinabuze byose nabonye umupagasi. Nanjye nari ndi umuntu ntabwo ari nk'ubu ngubu. Ubu se ntabwo uri umuntu. Ese ubundi ko nakurongoye kandi njya gushatse. Ntabwo nakubwiye ngo iryo jambo kimya funga urwo runwa rwawe. Shakira umuntu nibaza. Ukuntu wanyigiragaho umwana mwiza. Nese ko wabonaga ndi mubi wanjye. Nose ubu nzagukorera iki? Ko nta kintu. Urasigara ndakora amasuku nkateka. Ugomba gukora amasuku. Sinzi iwa wiriwe. Aho ngomba kujya hose ntabwo bikureba, isaha ngomba gutahiraho ntuyishinzwe. Ahubwo reka nkubwire. Nzongere kubona usunitse amazuru kuri kiriya cyumba. Ibyawe n'ahantu uzajya urangiye kubyigaho. Ngo iki? Nk'iki? Ntabwo unyumvishije? Ugiye kuzana se undi mugabo basira. Utari umupagasi. Namuzana sibyo birakureba. Ahubwo nzongere gusanga ino mbuga isa gutya nizaniye umuntu wanjye aze abone nk'iriya mbyiro n'ibiki n'ibiki na buriya butoki. Ariko Nawe uzi ko wanyibagiwe. Irankunda se. Nawe ushaka nzakuvune nzaguteme wazapfa ukava mu maso. Uko nakuzanye ngukunda waretse ukujya umbwira gutya. Ziga aho ngaho. Navuga iryo jambo nukenera kongera kurivuga. Uzajya ushaka kujya kuribwira kandi ubasange hanze sinzabasanga hano iwanjye. Urumva? Niwumva bikurenze uzafata utwangushye twawe ugende. Nta nubwo nkeneye kuzanasezera. Mbese ntabwo Uzambwire gusa mfate imfunguzo zawe. Ntabwo twasezeranye ivangamutungo kunyirukanye. Ivangamutungo. Umuntu ufite umutungo sasa nawe musore. Ibi byose uko nabiruhiye wazuzanye. Njye nawe si ubu njye nawe. Urabona ari njye wazanye. Hari ikintu wazanye. Urabona ari njye nawe ari njye wazanye. Nyine konge kazi baranyirukanye ukabura gukora. Ntabwo wakagize. Mwese ibi byose. Ibyo gukora ko nakoze ibyo mbese ntabwo ari akazi. Uzambwira nzajye ngohereza y'ukwezi. Mbwirana no kubwira ahubwo urashaka nzajye ngohereza angahe y'ukwezi. Ntabwo njyewe. Ubushobozi ufite ni ubwo kunsuzugura gusa. Ntabwo nagira ntabwo ubushobozi wabona bwo. Ushaka guhemba iki? Indege se, nterure kampani se nguhereze iki? Uko wabonye akazi ndakuzi byose ndabizi. Mbese niba ubizi uravumbura. None wakagwaye bamwirukanye nawe bahita bakwirukana. Baranyirukana. Uzagenda wagiye urata ubwiza se nta ninjye bari wakugize mwiza. Umaze guhaguzanya umuduri ngo ninda utangiye kwijuta utangiye kumvugiraho. Kandi wenza uretse wowe nta ndafite ntabwo urya. Ntituri kwa mbere. Kuwa gatanu. Ibyo bizasubirwamo. Igikoma kitagira isukari. Igikoma wagiye uzishyiramo. Ugavura make. Ubu se wowe wayifungiye hariya. Ugavura makera. Nzagenda kuri za ndaya zawe. Njye uhaha se nari uhaha. Ndaya. Barakara abo dusengana. Nasengana urasa nk'umuntu usenga mama shenge. Nasenga. Urasenga rwose. Bageze ni nkawe. Njye ndacyakomeye ku mana yanjye. Urumva? Ikuri hafi nyine. Yaba itakuri hafi se uba wicaye aho ngaho. Kandi ibi bizahinduka. Kandi bihinduka. Byarahindutse kuko ubu turi kuganira. Gusa sinagukorera nk'ibyo kuko njye ndagukunda. Se baho ngaho agakanda. Nakubwiye ngo icyo kijambo uzajya ushaka abandi ujya kugitura ntukakizane mu matwi. Isoni. Gira vuba vuba uteke icyayi. Gira vuba. Imyenda nasize hariya. Ninsanga nta n'umwe urapfa. Umva ko turi kuvugana gutya ku muntu. Nari gufura njyewe. Uriya mukozi mba ari umukozi ngiye nabyutse ndi gukora amasuku nanjye kongera kumvuga. Mbese uriya mukozi ashinzwe iki? Ni wowe umuhemba se uzaza ni wowe uzajya uhemba agukorera. Ndakubwiye ngo nzongera kumva ijwi rya Kadogo mu kanwa kawe uzambona. Mbese Kadogo akora iki? Akora iki se ibyo birakureba? Nzaza nika nkanafura ibintu byose. Ibyo ntabwo bikureba. Ndakubwiye ngo nzajya nambara imyenda wafuze. Imyenda iri muri garderobe yatewe pasi. Hako nawe uzaza uraziteka. Inzu uteka? Iyi mbwa ntabwo inyumva ara. Ngo ngire ariko bana we nibifate njye mu gikoni uhari. Aho kugira ngo uzimye biriya. Mbese uzaza urakora. Izimya biriya bintu bitarwaza n'umuntu amaso. Gira vuba vuba. Haguruka se nyine. Ikireba gusa uko kiba gisa. Aracyakomeza kugura utwa nkabumva iruhande. Nongera kubona ayo mabuye aho ngaho. Ntabwo nayaguye kuyatekaho. Uzajya mu isoko ujye gushaka imabuye. Nonese ko nakubwira ngo amafaranga urayampa. Ariko ibintu byo kuvuga ngo uvuga wagiye wibwiriza ko ukayafata. Uzafate uzajya ufata yo guhaha ngo wigomwe ntujye. Ntarya se urahaha. Bamaze ibintu se ukora iki uteka. Ntabwo nsanze se ucana. Kare kose si iyo ubicana ugateka. Ibyo ukora byose teka icyayi isukari ntishyiramo. Ntusongere gusubiramo. Ndakubwiye ngo teka icyayi teremusi urayibaza iki? Teka Icyayi umbwire numara kugisha. Asuba. Aho nk'umuntu wakubyaye kuko avuga ko yabyaye. Abagabo baraguye ntaho babuze. We hari igihe nkureba nkabona ahazaza hawe cyo kora. Aha. Ngo urareba ukibonamo umugabo koko. Ujya wibonamo umugabo kweli? Bana nsenga no. Ikomeze isenge nyine kurinda. Kuko urahumeka ubabaza. Anakigiye ni ngombwa. Kandi se bakubwira bakamubwira ngwino. Mutu ushyiraho n'amazi yo koga nigire muri dushe. Neza neza noneho rwa ruga rwahanyandura. Nzayacisha. Ese nta biryo cyaraje ngo kirye kireka kubera barahakubita. Yo? Nta biryo waraje ngo uteme wowe ugatemerwe n'utawe. Ibiryo si bya bindi se nakurarije. Nakwiyamye ntukansigire bino bitobano byanyu ngo ni ibiti. Bari ubugari nijoro. Nibwo bugihari. Ibiryo nyine. Rero nzira kubimbwira ngo ngenze mburye. Wariye inkoko shaho wariye muri hoteli wafinigije. Ibyo ndya byose se birakureba wowe kapfa. Reka mbwirire inoze ko watumye ntateka. Ibyo se ni ibiki bimurya? Ibyo ni ibiki bimurya? Ese se wanze kubura? None se urashaka kurya? Nyereka manzi nirire ngewe ibikonje nta kintu bimva. Ibi bintu birinda gupfa bigeze aha ngaha. Mabuja. Wowe ugize amahirwe umuhitani wawe urandeba se kandi wibeshye ubimene urambona byakarya umuriro maze nitabira abampamagaye we mba ndi kurwana n'ingamba. Aha, ako kantu cyakora uragikijije narinyishe ahubwo bazanamfunga akiri kunesha umutwe iriya mbwa gusa. Aha, reka nzi ukubye gato ndaje. Ni abantu bose kandi ibigambo byawe ntibijya bishira. Wanije nkihamagarira mu musubizo. Yeza kumaye. Urakize. Ubwo uyu munsi urarukize. Telefone. Si mama zagahinda ndi. Telefone yanjye narayimenye ngo ndi kuvugana n'abawe kandi mbanaga na mushiki wanjye. Ah, we, mbega urushaka.